ubundi njye narabyaye nabyaye mfite imyaka 14 njyarambana n'iwacu ubwo rompura n'ibibazo byinshi byinshi na cyane gusa nyine naje kugira n'Imana mpura n'umushinga Dreams uramfasha banjyana mu kwiga imyuga nkaba narize imyuga ubu ngubu nkaba nzi kwidodera ubu ngubu ndi umutayeri iyo nza kugira amakuru mba naramenye uko nakora nagenga ubuzima bwanjye ababyeyi banjye ni ba bandi niyo bumvise uvuga akantu gato batakubwira ngo shinga ibyo bintu ntago bivugwa urubyiruko rufite ibintu bibiri urubyiruko ikintu cya mbere hari ababyeyi ba bandi bavuga ngo hari ibintu bitagomba kumenya abana abana ngo ntago bagomba kubimenya kandi burya umwana nubwo bavuga ngo ni umwana hari igihe nawe amenya gufata imyanzuro ubwo rero iyo umwana utamuretse ngo afate imyanzuro abe yanakuganiriza kubwira ngo iki kibazo ube wakimufashamo ni hahandi ashobora kugira ikibazo ikintu mbona cyakorwa nko kuriye nyine ku bigo nderabuzima hagiye hajyaho abantu baba bafite kuba bakwisanisha n'abana burya umwana akunda umuntu bisanishanya bakaba bahuza akifata nk'aho nawe ari umwana ubwo rero iyo ugiye kureba ukajya nko ku kigo nderabuzima ukaba wavugisha nk'umuntu wenda igihe ugiye kumubaza ikibazo runaka akubwira ikindi kibazo ni hahandi uzacika intege ndetse n'undi uzakugisha inama uzamubwira ngo ya ngo ntiwirirwe ujyayo ngo ntujyeyo barakubwira ibindi ibyo mvuga ni ibintu ngiye byambaye nangiye kwipimisha virusi itera sida ngo ndebe uko ubuzima bwanjye bwaba buhagaze mpageze nahasanze umumama ndamubwira ati mubwira nyine icyari kingenjeje ahita ambwira ngo none se ngo warayo ubikoze nimugoroba ngo nimba ari nimugoroba ntabyo twamenye naramubwiye ngo hoya ngo ntago ari byo ngo none se urashaka iki muko ngo abakobwa b'iki gihe nabo atangira anshiraho iteka icyo gihe ngiye narababaye nanasohoka ndanitahira nsohoka mubwiye ngo ndaje ngiye hano hanze ariko njyewe nari maze kumuhaga neza nsohoka nditahira sinongera kugaruka muri iryo vuriro nubwo ngubwo niyo hagize undi mbaza ndabwira ati nushaka ntiwirirwe ujyayo kuko abaganga bahakora ntabwo ari beza njyewe nyine nagiyeho ari uko maze kumenya yuko hari amakuru atangirwa ku bigo nderabuzima ariko hari abantu bamwe batabizi hari abantu bamwe batazi ko ku kigo nderabuzima bashobora kuba batanga bahabwa amakuru bakaba bajya kubibaza mu baturanyi babo mu bana bagenzi babo ariho bahandi baruhana ahubwo mu mashuri bakagombye nko gushyiramo cyane cyane ibintu bijyanye no kwigisha ubuzima bw'imyororokere no mu mashuri hakagira nk'ikigo hakaba nk'icyumba kigenewe urubyiruko ku buryo umuntu wese yaza muri urubyiruko rwose rwagenda rukisanzura akaba yabwira nk'umuntu ariko bakashyira umuntu utari uwa hafi aho ngaho bafite ibibazo byinshi ariko nanone mu kugira ibibazo ntabwo bafite kuba babibaza kuko uravuga ngo ngiye kubibaza iwacu ikinyinya ningenda ikinyinya ndahasanga uwo hariya duturanye nimubona ndetse ntekereza ngo uyu muntu se ntari bubibwire mama uyu muntu se ntari bubibwire umuntu w'iwacu uyu muntu se nanzi n'induweze azajya ntekereza ngo iki bigatuma nta kintu wababwira ugahita usohoka ukigenda ariko iyo wasanze umuntu utazi ugasanga afite n'umutima wo kukwisanzuraho nawe urisanzura ukamubwira icyo ushaka cyose kuko uba uvuga ngo nta hantu hanze nta n'aho tuzahurira ntabwo azabibwira umuntu wacu ariko iyo uzi ko ari bwabibwire umuntu wanyu gira gutyo ukifata kwifata bishobora kwanga pe ariko ukaba wakoresha agakingirizo kakubera impamba kubera ingenzi kuko ushobora kwirinda indwara ukaba wakwirinda n'iyo nda utateganyije.